Monsieur le vice-premier ministre et ministre des Affaires étrangères du Royaume du Cambodge, Bwana visi minisitiri w'intebe akaba na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'ubwami bwa Cambodia, akaba n'umuyobozi w'inama idasanzwe y'abaminisitiri ba minisitiri bakuru b'intumwa z'ibihugu bitandukanye madamu na bwana. Mbere na mbere ndabaramukije kandi ndabashimira kuba mwitabiriye inama idasanzwe y'inama y'abaminisitiri y'umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa CMF, gikorwa gishya mu mateka y'umuryango wacu, kandi nishimiye cyane kuba nkiri muri iki gikorwa. Kuva natangiriza inshingano zanjye nakomeje gushyira mu bikorwa intego abayobozi b'ibihugu na za guverinoma bari banshinze mu nama ya Djerba, arizo kuvugurura umuryango wacu mu gihe wageragezaga imyaka 100 umaze ubayeho, ndetse no kuwushyira mu mwanya ukomeye uzawufasha guhangana n'ahazaza. Ubumenyi mfite ku mikorere y'imiryango mpuzamahanga hamwe n'ubunararibonye bwanjye mu buyobozi bwa leta bwibanda ku mibereho myiza y'abaturage byambereye umuyoboro. Nari nzi ko ivugurura rikomeye nkiri, cyane cyane nanjye nigeze kugira uruhare mu ivugurura ry'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ryasabaga ko abanyamuryango bose barushaho kugira umutima wo kumva ndetse ko ari umuryango wabo, kugira ngo ibe umuryango utekereza kandi ugakora mu buryo bwa rusange rero, bityo impinduka zifuzwa zikaba zabo zose. Nuwo mwuka wo gukorera hamwe watumye dushobora guhangana twese hamwe n'ibibazo byinshi byugarije isi kuva mu mwaka wa 2019, bityo mu bihe bikaba ndetse no gushobora gutanya umuryango wacu. Ntabwo ndibuze kubagezaho hamwe byose muri make raporo yuzuye y'akazi nakoze muri manda zanjye ebyiri, ariko nzagaruka ku ngingo zimwe kugira ngo nsobanure neza icyerekezo cyanjye nyuma y'inama ya FENOPE niba ari njye muzahitamo. Sinzasobanura mu buryo burambuye kuko twese twabikoranye hamwe kandi murabizi. Inama ya Djerba na Vierba-Kotela hamwe n'inama z'abaminisitiri zabereye i Monaco, Yaoundé n'i Kigali zabaye amahirwe yo kubagezaho intambwe twateye kuva ku mavugurura yo muri 2019, kandi mwakomeje kwemeza ko no kuyobora ibikorwa byanjye. Niyo mpamvu nongeye kwiyamamaza kuri uyu mwanya, kuko nifuza gukomeza gutera indi ntambwe muri iki gihe gikomeye ku rwego rw'imikoranire mpuzamahanga, kandi nkomeza gukurikiza umurongo twihaye. Nifuza cyane gukomeza kubakorera kuko nkunda inshingano nkora, kandi nizera ko ari igihe cyiza ku muryango wacu. Ntuhe muryango mvuga? Gukora ku buryo umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa uba umuryango ufite ijambo rikomeye kurushaho, urangwa n'ubufatanye bukomeye, uyobowe neza kandi ujyana n'ibibazo by'iki gihe, byose bigamije imibereho myiza y'abaturage bacu. Ni muri uwo mwaka nzaharanira kugeza OEF ku rwego rw'imiryango mpuzamahanga ikora neza kurusha iyindi. La certification des comptes de l'OIF chaque année depuis 2019 en atteste. Igenzura ry'imari ya OMF ryemezwa buri mwaka kuva 2019 rirabihamya. Nagabanyije gahunda z'ubufatanye kuva kuri 49 kugeza kuri 20. Sinabikoze kugira ngo mbe nkiri kugabanya gusa, ahubwo nabikoze kugira ngo ibikorwa byacu bigira ingaruka zifatika kandi bitanga umusaruro ugaragara. Kimwe cya kabiri cy'izo gahunda cyageje
aho abaturage bari binyuze mu kwimurira inshingano nyinshi ku biro mu bihugu bitandukanye. Ibyo biro nkaba narabihaye umwanya w'ingenzi mu bikorwa byacu bya politike, diplomasi n'ubufatanye. Ku biro 10 byari bisanzwe bihari mu bice bitandukanye by'isi bikorera igifaransa, nongeyeho ibindi 3 kugira ngo dusubize icyifuzo gikomeje no kugenda cyiyongera cyo gukorana n'uyu muryango wacu. Harimo ibiro bya Beyetu mu burasirazuba bwo hagati, bya Tunisi byo muri Afurika y'Amajyaruguru byari byaremejwe mbere y'uko ngera muri uyu mwanya, ndetse n'ibya Quebec arigiye kubitangije ku bufatanye n'ubuyobozi bwa Quebec kugira ngo bikorere akarere ka Amerika. Bavandimwe, muzi neza ko umwaka wa 2025 waranzwe no kuva muri OEF nk'ibihugu 3 bya muri Sahel ari byo Burkina Faso, Mali na Nigeria. Ibintu nicujije cyane ko ubufatanye twagiranye n'ibyo bihugu byari biri kugenda neza. Ibyo ni ingaruka z'imihindagurikire ya politike mpuzamahanga irenze ubushobozi bw'umuryango wacu. Nabivuze kenshi ko imiryango ya OEF iracyafunguye kuri ibyo bihugu byashinze uyu muryango, kuko isano y'abaturage bacu, umuco n'ururimi ikomeye kurusha ibisubizo bya politike. Mwebwe ubwanyu murabibona ko isi turimo iri mu bihe bikomeye. Uyu munsi isi ihanganye n'ibibazo byinshi bifitanye isano n'ibyorezo, ihindagurika ry'ikirere, intambara, gusubira inyuma kwa demokarasi, ihohoterwa n'uburenganzira bwa muntu, ndetse n'ibibazo bikomeye by'amakuru y'ibinyoma. Ibi byose bigabanya icyizere abaturage bafitiye abayobozi babo ndetse n'ibigo byacu. Ariko igituma iki kigo ndetse n'iki gihe kidasanzwe isi ubukana bw'ibibazo gusa, ahubwo nuko byose biba icyarimwe kandi bitunguranye. Ni gake cyane isi yigeze guhura n'ibibazo byinshi icyarimwe mu gihe gito nk'iki. Turimo kubaho mu gihe amashyirahamwe n'ubufatanye hagati y'ibihugu bihinduka vuba rimwe na rimwe bitunguranye, kandi abasesenguzi ntibabisobanukira kimwe. Niyo mpamvu basaba ko abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga batakongera guhura rimwe gusa mu mwaka binyuze muri CMF isanzwe, ahubwo gusa buri mwaka habaho inama nyinshi zizajya zibafasha gukora bahindura gahunda z'umuryango. Abaminisitiri, amabwiriza agenga gutorerwa uyu mwanya avuga ko umukandida agomba kugira, ndavuga nk'uko yanditse, ubushobozi buhambaye, ubumenyi, uburambe n'ubunyamuryango. Ubumenyi mfite mu mubano mpuzamahanga ndetse no gusobanukirwa neza ubushobozi bwa OEF nyuma y'imyaka irenga 7 nkiri muri izi nshingano ni ingenzi zizafasha uyu muryango gukomeza kugira ijambo rikomeye ku rwego mpuzamahanga. Niba ari njye muzahitamo, nzaharanira ko OEF ikomeza guhindura no guteza imbere indangagaciro z'ubufatanye, ibiganiro, kubahana no kubaha ubudasa bw'abaturage, imico n'indimi ari byo shingiro ry'umuryango wacu. Ku rwego rwa politiki twavugareye uburyo twafashaga ibihugu byahuye n'ihungabana ry'itegeko nshinga. Intego yacu ntiyari guhangana gusa kubera guhana, ahubwo yari ugukomeza ibiganiro mu gihe twubahiriza amahame akubiye mu itangazo rya Bamako. De respect de la diversité des peuples, des cultures et des langues qui forment son socle. Sur le plan politique, nous avons fait évoluer nos méthodes d'accompagnement des États confrontés à des ruptures de l'ordre constitutionnel, avec comme objectif de ne plus sanctionner pour sanctionner, mais de préserver le dialogue tout en restant fidèle aux principes de notre texte politique, la déclaration de Bamako.
ni muri urwo rwego ndetse no muri uwo murongo hashyizweho uburyo bwo gukurikirana buri gihe ibihugu byafatiwe ibyemezo byo guhagarikirwa mu muryango, tout en accompagnant les transitions et en maintenant un lien politique avec les autorités concernées si et quand les pays le sollicitent. Cette approche plus agile nous a permis de sortir d'une logique binaire entre suspension et réintégration au profit d'un dialogue continu fondé sur des... Madame la secrétaire générale, merci beaucoup pour votre... Madamu Munyamabanga Mukuru, murakoze cyane mu kiganiro mwatanze ku buryo mwagezaho no ku musaruro mwiza cyane mwagaragaje. Nyuma ya manda ebyiri zikurikirana, ntekereza ko bizaba ngombwa kurushaho guhanga udushya kugira ngo mutisanga musubiramo ibikorwa bisanzwe, ahubwo mukomeze kuzana ibitekerezo bishya bizatuma umuryango mpuzamahanga wa OEF urushaho kuyoborwa neza, urushaho guteza imbere ubukungu, urushaho kumenyekana kandi ugire akamaro kurushaho. Nakwifuza ko ibyo mubona nk'ibyo muzashyira imbere mu mezi 12 ari imbere mwabitubwira. Burya gukomeza manda zikurikirana si ibintu byoroshye kuko bisaba guhora wisubiramo no kwihanga bushyashya, niyo mpamvu nifuza kumenya ibyo ngibyo. Rakoze cyane, nabitekerejeho igihe nageragezaga muri OEF muri 2019, nasanze hari byinshi byo kuvumbura. Nagombaga kubanza kumenyera umuryango n'imikorere yawo. Byari bigoye no guhitamo cyihutirwa kurusha ikindi kuko hari ibikorwa byinshi byasabaga kwitabwaho cyarimwe. Nzi ko kandi kwiyugeze bwa mbere ku buyobozi bw'umuryango bugifite igihe gito cyo kwiyakira neza, ariko nyuma abantu bakatangira kukubaza ibyo wagezeho. Nje mbona ko ibikorwa by'ingenzi byo kuva muri Mutarama 2027 kugeza mu mpera z'uwo mwaka ari byinshi, ariko hari bibiri byihutirwa cyane. Le temps j'ai parlé de financement pour passer à l'échelle, mais je pense que deux aspects de notre travail immédiatement sont très importants. Notamment le travail qui se fait au niveau de l'intelligence artificielle. Icyambere ni ubwenge buhangano. Tugomba gufasha ibihugu byacu kugira uruhare mu byemezo bifatika ku rwego mpuzamahanga kuri AI no gutangira ibiganiro bifatika n'ibigo bikomeye bikora muri uru rwego. Birumvikana ko muri buri biganiro bizadusaba ko no gukoresha ururimi rw'icyongereza. Icya kabiri ni ukurwanya amakuru y'ibinyoma. Nibuka urugendo rwanjye rwa mbere muri Moldova mu mwaka wa 2023, icyo gihe sinari nsobanukiwe neza ukuntu amakuru y'ibinyoma ashobora kugira ingaruka zikomeye, atari muri politiki gusa no ku mutekano w'akarere, ahubwo no mu buzima bwa buri munsi bw'abaturage. La conjoncture dans la région, mais aussi pour le quotidien des Moldaves. Uyu munsi dufite iyi gahunda mu bihugu nibura 7 cyangwa 8. Nta mwanya wo guta dufite kurwanya amakuru y'ibinyoma. Imiryango dukorana nayo yabitangaza amakuru ryigenga cyangwa indi miryango yihariye ikora muri iki kibazo iteguye kwagura ibikorwa byayo no gushyiraho uburyo bwafasha abantu benshi kwiga uko bagenzura ukuri kw'amakuru. Amakuru y'ibinyoma yabaye icyorezo gikomeye. Comment, par exemple, faire la vérification des faits. Ubwo twatangiraga iyi gahunda natekerezaga ko ari ikibazo kireba ibihugu bimwe gusa cyangwa intambara zireba hirya no hino ku isi cyangwa urubyiruko rukoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo budakwiye gusa, ariko ubu byagaragaye ko ari ikibazo gihangayikishije ibihugu byacu byose. La désinformation, c'est dans certains pays, c'est par rapport au conflit dans le monde, c'est par rapport à la jeunesse qui s'amuse un petit peu sur les réseaux sociaux, mais c'est un vrai souci aujourd'hui pour tous nos États, et je pense que c'est un des programmes qu'on a déjà commencé, mais avec lequel on sent qu'on pourrait faire beaucoup plus et peut-être explorer aussi plus, c'est déjà le cas,
uretse kurwanya amakuru y'ibinyoma sinshaka guhindura gahunda twihaye kuko dufite gahunda y'ibikorwa izageza mu mpera za 2027 kandi ingengo y'imari yayo yamaze gutangwa hari nayo mu rwego rwa politiki haracyari byinshi byo gukora mu 2027. mbona ko mu bihugu bikoresha igifaransa hari uturere tumwe tugomba kwitaho cyane kurushaho. Dukomeje dusabwa gutanga umusanzu mu gutegura no gukurikirana amatora mu bihugu byinshi. Ndifuza ko twakoresha neza umutungo wa politiki dufite cyane cyane imiyoboro yacu irenga 600 ishobora kudufasha mu gukemura amakimbirane no mu bikorwa by'ubuhuza. Où nous devons nous impliquer beaucoup plus. Nous sommes sollicités régulièrement et déjà en avance sur des exercices électoraux dans plusieurs. Hari ibihugu bimaze kutugezaho amazina y'abahoze ari abayobozi bakuru b'impuguke ziteguye kudufasha cyane cyane mu buhuza hagati y'impande zifitanye amakimbirane. Navuze kandi ikibazo cyo gutuma ibikorwa by'ibihangano by'ibihugu byacu biboneka kandi bikamenyekana ku rwego mpuzamahanga. Iki nacyo ni ikibazo gihuje ibihugu byinshi nubwo ari umurimo usaba igihe kirenze umwaka umwe. Ni kimwe mu byo tugomba gushyira imbere muri 2027. Ku rwego rw'ubukungu ubu turimo gutoranya igihugu kizakira ubutumwa bukurikira bw'ubucuruzi n'ishoramari. Ejo nakiriye mu biro byanjye umwe mu bayobozi bo muri Louisiana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nsaba ko ibihugu bigize umuryango wacu byazaza guteza imbere ubufatanye bw'ubukungu muri Louisiana. C'est un sujet qui est aussi un sujet d'actualité pour nos pays. C'est aussi dans l'air du temps avec la montée de l'intelligence artificielle. Mais nous savons aussi que pour beaucoup d'activités, c'est beaucoup plus long qu'une année. Mais je parle en termes de priorité. Hari kandi ibigo byinshi byifuza gukorana na OEF mu gutera inkunga ibikorwa byayo. Urugero nka banki nyafurika itsura amajyambere dufatanyije nayo dushaka kongera umubare w'urubyiruko rwigishwa imyuga n'ikoranabuhanga tukava ku 20 tukageza ku 100. En élu de la Louisiane qui demande que vous les membres de la famille francophone veniez dans une j'allais dire une belle aventure économique en Louisiane. J'ai dit que je vous poserai la question. C'est aussi l'année 2027, une année où, puisque nous serons en fin de programmation, où nous devons beaucoup travailler sur le programme des 4 années qui suivent, avec la toute dernière activité peut-être qui serait urgente en début d'année 2027. Tuzatangirana n'ibihugu bitanu byamaze gutoranywa. Ibyo byose ni ibikorwa byihutirwa bizagaragazwa mu mwaka wa 2027 yaba nkiri muri izi nshingano cyangwa hari undi uzaba warazifashe. Murakoze cyane. Il y a cette volonté de plusieurs acteurs de financement de s'associer à notre organisation. C'est le cas avec la Banque africaine avec laquelle nous comptons monter d'échelle de 20 000 jeunes formés au métier du numérique à 100 000 jeunes. Nous allons commencer avec 5 pays déjà identifiés. Voilà autant d'activités qui sont urgentes et qui occuperaient l'année 2027, que je sois là ou que ce soit quelqu'un d'autre.